Hi guys, amahoro imana nabane namwe reka nizere ko mumeze neza cyane nshimira abantu bose bakoze subscribe kuri Intashyo TV njewe nitwa Amini Intashyo nusha kunyite umu Heburayo nadindi munda reba makuru agezweho nsanga hari ibintu byinshi cyane byinshi cyane birimo biragenda bivugwa ariko reka nkubwire ikintu kimwe mbashije gutahura hari ikintu ntahuye aka kanya kandi kiransekeje kwihambira uzumva abantu benshi babantu bavuga amagambo y'ubwenge ngo don't give up ngo keep pushing ngo komeza ariko kwihambira ni byiza cyangwa ni bibi kwihambira bitanga resulta iri positive cyangwa negative yego kwihambira ni byiza cyane ariko yego nanone kwihambira ni bibi hano mfite story nshaka kugusangiza bituma umenya uko wihambira nabo ukwiriye kwihambiraho n'icyo ukwiriye kwihambiraho kwihambira ni ijambo ry'ikinyarwanda risobanura gukomeza kugerageza umugabo umwe munyabwenge yaravuze ngo gerageza unanirwe ariko ntunanirwe kugerageza kubera ko umuntu agerageje birakunda cyangwa bikanga ariko hari n'uwo bidakunda kuko abatanagerageje kwihambira umuntu ashobora kwihambira ku kintu cyananiye abandi bikamutwara igihe kirekire ariko icyo kintu akazakigeraho twagiye twumva testimony ubuhamya bw'abantu benshi hari umuntu wigeze kuvuga yari afite ikigeragezo cy'icyaha cy'ubusambanyi akakihana buri munsi bati Imana imbabarire narasambanye ejo akaba arongeye yisanze yabikoze akongera akaza ati Imana imbabarire ejo akongera Imana imbabarire urumva yari abikeneye yari arimo arasohora muri rya jambo rivuga ngo nifuza gukora ibyiza ibi bikananga imbere umunsi umwe afata umwanzuro ajya mu cyumba cye asenga Imana yabwiye ati uyu mubiri ni wowe umaye ibi bintu ndabirambiwe nzava muri iki cyumba nshize mu mwuka cyangwa sunyijije uburwayi kabo yabifataga nk'uburwayi yamazemo iminsi itatu ku munsi wa kane umwuka yari aramusanga uwo muntu yatsinze icyo cyaha nuko yagize iki yari ihambira avuga ati byange bikunde I have to try hari inkuru nasomye y'abantu bakundanye ari bato barakundana buryo y'abantu bakundana ari bato hari n'ukuntu imyaka igira gutya ikabashuka ugasanga bari gutanga ama promise kera hari umuntu nigeze ma promise ndabwira ngo nzakujyana muri Portugal nange nzakujyana Portugal se shaho ni Bugande sindahagera nange nzakujyana muri Portugal y'abantu ari bato batanga ama promises ahuye n'iyo myaka aba bantu barakundanye igihe kiza kugera none uko bagenda bakura akabuko ari ukuntu ubwenge bugenda bufunguka umwe atangira kubona kundi bitakimacinze nk'abagabo bo muri iyi minsi ako Imana ibasure abagabo muri iyi minsi ngo arebe umudamu we ngo yazanye ibicece ngo uyu ntabwo ngikwiriye kubana nawe tuzo ni mama w'abana bawe tuzo umugore niwe watumye ubona umugisha uno munsi ukaba uri umucuruzi ukomeye uwo mudamu niwe watumye ubicyura icyo buriya hari ibintu mutazi bimwe mu bintu bya mbere umudamu amara mu buzima nkurikije abuhamya numvishe umudamu atuma umugabo aba secure yumva tekanye kuko uzi ngo ndajya muri activity zanjye z'akazi ariko abana banjye bararya abana banjye barasa neza buriya naje no gusanga mu ngo ingo nyinshi ushobora no kubaza umugabo kamaze ati se izi ntebe zaho zavuye ntabyo abazi cyakuza atanga amafaranga ese ibiryo uzi uko byatetswe urumva niyo mpamvu babita ba mutima w'urugo abo bana barakundana icyo kiragira umusore atangiye kubona ko ibyo bintu bidashoboka bigoranye umukobwa arigendera ariko yari yaramukunze by'ukuri naje kukubwira kwihambira ko bishobora kuba byiza ariko bikaba na bibi igihe kimwe umukobwa ari gusenga ahantu
ibindi kubabwira ni true story ntabwo ari za nkuru mpimbano ngo z'abantu ngo basenganye n'ingwe no ntabwo ari ibyo umwuka w'Imana aramanuka arambwira ati uriya ibyo yakwigira byose no wawe kobwa leta mu gutwi iryo ni ijambo yari yakiriye ariko urabiza abantu tugira ukuntu dushidikanya ku buhanuzi cyo kuza ukamanurira nkabuye no okay thank you ariko nanjye nkabaye se ibi bintu byari byo cyangwa hashize igihe wa musore agira gutya ategura ubukwe atari no mukobwa umukobwa wo ngo barakundaje aranasenga afite amakuru y'uko mujama bazabana umutipe ategura ubukwe bajya mu nama y'ubukwe bimeze gute umusore barerekanwa umunsi wa mariage uragera mvugira ngo kagire inkuru inkuru ndashanye guhe kwa kundi babaza mu rusengero ngo se hari ibintu byambeye babaza baraza ngo ku ruhande kuhagarariye umuryango w'umukobwa n'uhagarariye umuryango w'umusore ibyagombaga kubahirizwa ku mpande zombi byaruzuye byemeranyijwe ibintu nk'ibyo abasaza ati byaratunganye okay umu pastor areba mwiteranira ati haba hari umuntu ufite ikibazo n'iyi couple cyatuma tutabasezeranye haguru kumuntu inyumiyo inyumi ibimbabwira byarabaye babwiye n'abantu byabereye mwahita mutangara arahaguruka ajya mu mwuka ya nge ngo ndakubwiye abantu mujye mutegura iherezo ryanyu muritegura mu bikorwa mukora uyu munsi ibintu mwigira uno munsi amagambo muvuga ibintu byose mwigira bije nabo muzababa ajya mu mwuka atari ko musore ugiye gutunga abagore babiri nkande abadiyakoni bacicikanamo bati reka ni umwuka w'ubuyobe baramwicaza ariko reka mbabwire iyi mvugo y'Imana yamanutse na babandi babapfapfa n'abandi batemera barabimenya ko ari Imana ivuze pastor ati mureke atugiye kubana n'abagore babiri nkande ko twebwe tuzi uyu uwo wundi ninde pasiteri byari mu rusengero bihinduka kavuyo abandi bati mu izina rya Yesu baratokesha ikintu pasiteri yakoze Yesu afata umugore n'umugabo abajyana muri office arababaza ati se bimeze bite biko twumvishe gutya na gutya umusore ati rero agakobwa uko nyine hari agakobwa twigeze gukundana kaba mu bintu by'ibyumba by'amasengesho wabona ari umuntu ukishyuye ibyo yaravuze tuzi ko bibaho hari abantu bishyura hako mujye muba amaso hari abantu bishyura umuntu bakamwishyura akamubwira ati ugende uhanurira mini ibi gutya abc umubwire ibi nibi neze nk'umuntu tuziranye w'inshuti nk'ubibaze reka ngo urugero ribaze nka panda w'inshuti yanjye turaziranye azi ibintu byinshi ashatse nk'umuntu akamubwira ati ugende unamubwire unamuhanure ko mu cyumba cye hameze kukarahaze umuntu akaza akabimbwira mitamvuga ni Imana ivuze barahari bishyura abantu kugira ngo bazavuge umusore nuko yavuze ati buriya yamwishyuye ngo aze pasiteri ati okay twamuhamagara muri ofisi bahamagara umukobwa aribereye mu rugo hanabari we yasenze Imana yamubwiye ati uriya niwe mugabo wawe arituriza baramuhamagara bate se bimeze bite turi hano nari mavuze
bimeze gutya na gutya barabere uyu musore muraziranye muziranye gutu mukobwa ati uwo musore twari inshuti turanakundana twemeranwa no kubana nibyo nzi ati se hari ikibazo ubifite waramutse abanye nundi umukobwa aravuga ati we niba nta kibazo bifiteho niyubake we niba nta kibazo abifiteho niyubake pastor abaza umusore ati urabyumva ute umusore ati reka mbanze nkaniye n'uyu mugeni buriya ushobora gutinda ahantu hari ibintu ukora uvuga uti se byashoboka umurimbyi yararirimbye ngo ngo naho wamena amaraso ntiwamena nk'aya Sawuli naho waba maraya niwa agenda atanga ingero nyinshi indirimbo yitwa ngwino arakugira ibambe ni Alex dusabe iyi gihe cy'Imana kigeze ibintu birakoreka umusore yaganiriye n'uwo mukobwa umukobwa namwe ati njyewe nta nubwo uru rugo nazarugiramo amahoro ntacyo bintwaye genda ujye kubana n'uwo ibyakurikiye n'ubye mbase gusa icyo nzi kino munsi bafite abana ba batatu yaje kubana na wa mukobwa hari ibintu twebwe tubwira Imana ariko bikadusaba ko dukomeza gutera intambwe dukomeza kwihambira abantu bose bafite ibintu bikomeye bagezeho barabiruhiye sinumva impamvu mwumva ko kubaka urugo ari ikintu cyakwizana gutyo ni ibintu umuntu aruhira akajya mu butayu agasenga njye nsengeye umukobwa tuzabana azaza ari umukobwa utandukanye ufite uko uri gusenga nawe aba arimo arashushanya ati nsengeye uyu musore tuzaba ibintu byose barabisengera uko ni ukwihambira gutanga resultat ziri positive umva kwihambira kubi rero umuntu yagurije undi amafaranga undi arayamwambura arayamwambura yamugurije n'umutima mwiza haciye iminsi barahura asanga wa muntu arimo aragurira abantu abantu bashira isoni ibaze kuguza amafaranga ntiwishyure nanugora n'umuntu ubizi ko ufite ideni ugatangira ugaspendi ukamuhaza urarya iki ubizi ko umufitiye amafaranga ariko confidence mugira muzikura arahoza urarya iki undi arituriza araspending hashize umwanya amafata ukuboko amujyana ku ruhande aramubaza ati se ntabwo uzanyishyura undi atari kuburetse nzaba nkwishyura undi ati ntabwo uzanyishyura nzaba nkwishyura arakomeza yihambira muri we ko azamwishyura ariko adafite audacity yo kwishyura amafaranga ntayabuze araspendinga mu gitondo na nijoro uzintu byaje kumubaho umwana we yararwaye ajya mu bitaro yararwaye indwara ikomeye ararwara pe bigezemo hagati wa muntu amafaranga aramushirana agiye kubona abona wa undi yambuye arimo aritambukira akora muri ibyo bitaro avuga ati wamfashije ukamvuganira ko bagiye kudusohora mu bitaro undi aramubwira ati genda uhere kuri yandi wanyambuye uwo mwana kubw'inkuru mbi cyaje kurangira yitaye kwihambira ntabwo bisaba ngo igihe cyose ngo iyi mikoro nayihambiriyeho hari n'ibikorwa mukora bisobanura kwihambira ariko bitanga resulta mbi ariko umva icyo ijambo ry'Imana rivuze
hari ikintu gitandukanye abantu bamenye Imana n'abantu bataramenye Imana. Abantu bamenye Imana muri bo bagira umutima nk'uwari uri muri Kristo Yesu. Nimwihambire mwubaka ubuzima bwanyu, nimwihambire mwubaka itorero, nimwihambire mwubaka imiryango yanyu. Hari ikiganiro nshaka kuzabakore, ari ibintu numvishe birambabaza. Hari umuntu yigeze kumbaza ariko ibintu byo mu ngo bimenya gute kutarubaka, ntago ndubaka ariko mbana n'abantu bubatse. Hari ibintu bibera mu ngo bimwe na bimwe byatumye abakobwa bagati njye ntago nshaka kubaka ntazahura nk'ibya runaka. Hari ibintu bibera mu ngo bituma abasore ku myaka twari kuzashaka twarongera amezi abiri. Urumva ko ari make, mbere twari twashyize imyaka icumi ariko twashyize amezi abiri. Ariko mugire kwihambira gutanga resulta ziri positive. Urugero rwa hafi bagusubije inyuma iki gihugu cyacu cy'u Rwanda nko mu myaka 20 yatambutse, iyo tutagira abayobozi bihambira ku ijambo bavuge ati turashaka ibi, ntabwo twakwa tugeze ku byo turi bo uyu munsi. Kwihambira k'umugabo mwiza, inyungu za mbere ziba ku bana be. Abana bakura bari proud y'umuryango bakomokamo. Kwihambira kubigupfuye k'umubyeyi byicurugo. Kwihambira kubi mu itorero twirukana ububyutse kukazanamo ibintu bimeze nk'imiserebanya, ibintu bidasobanuye no gasiga ureba ibintu biba mu nzu y'Imana. Eze ni mu nzu y'Imana, ni muri boite. Kwihambira kwiza kuzana resulta ziri positive. Thank you so much. Nkwifurije kwihambira neza, nanjye ndi kwihambira, mfite ibintu bitatu ndi kwihambira, nzababwira ningaruka. Je suis Intashyo, Intashyo TV, kora subscribe ubu wa mbere kubona ibiganiro byacu. Amahoro y'Imana n'abane nawe. Shalom.